Yigenje sha, bino bidomoro bye n'ibiduke nabimucungiye. Uyu munsi amafaranga arayampa neza cyane sha. Umva, reka nze mbimucungira, araje nishyure. Do n'aho amazi arimo, ndamucungira ibikoresho neza ku buryo ari bunyishyure pe. Sha ndumva no mu nda byanze, kajye kunyara. Ndaje ko nta muntu wahita unyiba. Yewe baba we, uzi ko banyimuye bose ari ikimwe. Mba mvuye muri siporo ndushye, nizeye ko Kadogo ibikoresho byanjye muri iyi minsi bikoresha yabibitse neza, kuko nsanze babimwiye yisange iwabo mu cyaro nduba. We Kadogo, va hano nkubwire. Karame, boss w'igitinyiro. Reba uburyo kiba kiza nk'igiseve, ariko ubundi reba uburyo mba mvuye mu dusiporo. Yewe, uvuye muri siporo sa. Niyo mpamvu ndakubwiye, ibikoresho byanjye babibitse neza. Sha rwose boss, nubwo mbona wishimye nk'aho washingiye umukobwa, sha amakuru ufite sha ntabwo ari bugushimishe pe. Nizeye ko utari kumbwa ibijyanye n'ibikoresho, kuko amafaranga yashizemo kubera uburangazi bwawe. Nta burangazi sha. Wowe se ubu ngubu umuntu ungana nkanjye ubona yarinda biriya bikoresho birimo hariya? Wangu wabuze ibiro, nangaje abandi bafite ibiro kukurusha. Oya rwose, sinkunda ko nabuze kutandatisha akazi ugatuma nakora. Ntabwo ari ukubura ibiro, ahubwo njyewe wamfasha tugashaka abandi bakozi bazajya barinda bino bikoresho. Kuvanga akazi naguha ntugashoboye, nza n'abandi bagufasha. Bafashe rwose. None se ubu ngiye ko wamaye kurinda bino bikoresho, ubu ejo nibatwara n'umugore wawe uzamumbaza wapi? Ejo se nibatwara iriya nka yariya mu rutoki uzambaza wapi? Ibisheke biri hariya wapi? Ubwo se ubwo uzandenganya? Harya ngo uhemba angahe? Ese wa mbwa we, ubufaranga bubiri umemba nibwo buri gutuma ubyimbya byimbya ari? Ahubwo wowe shaka abakozi bagufasha, naho pe ejo uzasiga n'uwo mushatsi wawe bawutwara. Ni ukuvuga ngo sibyo, ayo nguhemba gabanyamo kane mu bakozi bane ngiye kukuzanira, muzajya mugabanya umushahara. Ubu se ushatse kuvuga ko 1000 umemba uri bukigabanye kane, nkahembwa angahe? Ah, urakoze, ni 25 ku kwezi nzajya nguhemba. 25, boss, uzi ko atarimo na mucikopa? Hanyuma akazi naguhaye ko kakunaniye uri umwe, ntuzanire abandi. Oya, nakemera nka nama hano kwawe nirira, ariko nta kibazo, ahubwo reka twangaje abo bakozi. Ariko mbere y'ibindi, ibikoresho byanjye birabitse cyangwa ntibibitse? None se aho nakubwiye ko amakuru mabi ngiye kukubwira, batwayemo ibikoresho bike na bike. Ye baba, ni narabuze uburyo nzakwirukana, birabyo biratuma nkwirukana urasubira iwanyu singuhemba. Rwose boss, aho kugira unyirukane, urabona ibikoresho byawe ni byinshi, ahubwo wowe njyewe kugira unyirukane waza wareka tukangaje abandi bakozi, ubundi bakaba nka batanu cyangwa batatu bazajya barinda urugo rwawe, kuko urakize. Iyo ni ya mitwe y'abanyacyaro, cyangwa wabigurishije washatse kujya kugura iki n'iki? Kisegeye, sindi umurokore, n'ubizi. Sasa rero nguhaye icyo kiraka, genda ushakire abakozi bagusimbura. Sha, nta kibazo rwose boss, ko ku bufaranga buke ngo sinzi kuri wowe umukozi tu. Uvuze ngo ucyo uzagenda ushake so wanyu aguhembe menshi kundusha. Sa nta kibazo boss. Sha boss, ko mbibona araza kunyirukana pe, ko nta kibazo, reka nze mpamagare babona asize mu cyaro. 078. Bimeze bite sha? Mu mujyi turi aho. Wahora n'iki ko umuntu aba ari ku mafiriti? Sha wari uri ku duki se noneho muri iyi minsi ra? Amateke sha, twe yego ko twe twirira amafiriti gusa. Ahubwo reka none se yego ko noneho ese wa muturanyi ari aho? Urumva ko genda nahinduye iseko, sigaye narakize. Noneho hari akaraka nashakaga kuguha, wagakora? Kwica umuntu? Oya, nanone kwica umuntu wapi. Ahubwo ejo bundi boss wanjye nyine, ejo bundi nyine nararariraga banyibye, nubwo narababeshye ko nkora mu biro, noneho marashaka abandi bakozi. Sha, ni benshi cyane, kandi nawe uje ukagerageza amahirwe, hari igihe wabonamo akazi. Sha, ubyumve ko ari nk'15,000 ku kwezi. Noneho nta kibazo, wowe witegure uze wahahurira n'abandi, gusa ntabwo ari uri buze ari wenyine tu. Nawe uze ugerageza, ari igihe wakwiboneramo amafaranga. Sha, dutuye gutya ku nzu imeze ukuntu iriho ka métallique gutya. Wowe uhita uza urahita uyibona, nta kibazo. Sawa, ntari bitega ati ka tagisi vuba uze. Sawa. Kumbe mwahageze. Kare kare, maze n'icyaka cyane twishe. Aha mwahageze n'icyaka cyabishe. None se hano ni resitora muje kuramo ngo muhage? Aha boss, shaba abakozi bamenye nababoneye, wakaza ukabareba rwose. Urakoze, nakutumye abana kurerera mu irera, hari ECDC uhabona? Irerero iturize ngaba n'abana, we babaza ibyo bakoze, nibwo utari bumenye ko ari abana we. Bombo kubarenganya, nawe uzi na hano uko wari umeze. Ako bose utonyemo abana, njyewe ubundi bwite ngiye ikiraka nkora, bampaye ikiraka nica perezida, kumva ariko nkazi n'umujenali wenda mwica ngo ndi umwana nakuriyemo mu cyaha njyago we kwajya kwezi nangahe. Uzi ko uyu mubosi anasuzugura? Ntadusuzugura ngo turi abana. Turi abana bo kuzana mu irerero. Ako bantu singubu ucakana ko singubu. Murekesha, umva se mwana. Ako Akazi turaza kugakora ute? Reka sha, ntubizi ko nko kwatsa mu Uwishe perezida, ahubwo we bakujyane muri polisi, ntabwo nshaka n'inzererezi. Bombo.